amasengesho abanziriza tariki ebyiri z'ukwa kabiri umunsi w'urumuri ku munsi wa 40 Noheli ibaye. Dieu vieux à mon aide, Seigneur à notre secours, gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit. Ô Dieu qui est, qui était et qui vient, pour les siècles des siècles. Amen. Alléluia. Rumuriro tazema, maora tuyobora, mugisho dakamanda gushimira. Iyo mbonye ukusa, nkabibasha umwanya, nibwo ntwara wese, ngasukusa bwiza. Rumuriro tazema, maora tuyobora, mugisho dakamanda gushimira. Zaburi zo ku munsi mukuru w'ivuka rya Nyagasani. Yosefu na Mariya bajyanye umwana i Yerusalemu kumutura Nyagasani. Zaburi ya 112. Bayoboke b'Uhoraho, nimuhanike ibisingizo maze musinge izina ry'Uhoraho. Izina ry'Uhoraho nirisingizwe ubungubu n'iteka ryose. Kuva igihe izuba rirashe kugira ubwo rirenga, ntihasingizwe izina ry'Uhoraho. Uhoraho asumba kure amahanga yose, n'ikuzo rye rigasumba ijuru. Ninde wamera nk'Uhoraho Imana yacu, utetse ijabiro hejuru iyo gihera, maze akunama areba ijuru n'isi hasi ye? Ahagurutse indushyi mu mukungugu, akavana umutindi mu cyavu, kugira ngo amwicaze hamwe n'abakomeye, abakomeye bo mu muryango we. Umugore w'ingumba amushakira inzu, akamugira umubyeyi wizihiwe mu bana be. Ubaye Imana Data na Mwana ari umutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, niyubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Yosefu na Mariya bajyanye umwana i Yerusalemu kumutura Nyagasani. Itegure Yerusalemu, tegura umutima wawe, akira umwami wawe. Zaburi 147. Yerusalemu amamaza Uhoraho, Siyoni singiza Imana yawe, kuko yakajije ibihindizo by'amarembo yawe, agaha umugisha abana bawe bagutuyemo. Yasakaje amahoro mu bwatsi bwawe, aguhaza inkongote y'ingano zeze neza, yoherereza amategeko ye ku isi, ijambo rye rikihuta bitangaje. Anyanyagiza umurama w'urubura, ukagira ngo ni ibizingo by'ubwoya bw'intama, agasangiza ikime cy'inyababa, ukaba wagira ngo ni ivu. Urubura arujugunyanga nk'utuvungukira, ntihagire uwihanganira ubwo bukonje. Ubundi yabitegeka bigahita bishonga, agahisha umuyaga we, amazi agatemba. Amenyesha bene Yakobo ijambo rye, agatangara Israheli amategeko ye. Nta yandi mahanga yigeze agenzereza atyo ngo yamenyeshe amateka ye. Niyubahe Imana Data na Mwana ari umutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, niyubahe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Itegure Yerusalemu, tegura umutima wawe, akira umwami wawe. Simoni wahawe umugisha n'Imana, wakiriye mu biganza byawe Kristu Nyagasani, umukiza w'umuryango wawe. Igisingizo cy'Abanyafilipi, umutwe wa kabiri. Nubwo yari afite imirire imwe n'iy'Imana, ntiyagundiriye kureshya nayo, ahubwo yihinduye ubusabusa, yigira nk'umugaragu, maze mu migirire ye agaragaza ko ari umuntu. Nuko amariye kwirushanya n'abantu, yicisha bugufi kurushaho, yemera kumvira ageza aho gupfa, apfiriye ndetse ku musaraba. Nicyo cyatumye Imana imukuza, imuha izina risumbye ayandi yose, kugira ngo namara kumva izina rya Yezu, bose bamupfukamire, mu ijuru, ku isi n'ikuzimu, kandi indimi zose zamaze ko Yezu Kristo ari we Nyagasani, bihesha Imana Se ikuzo.
w'Imana Data na Mwana Roho Mutagatifu nk'uko bisanzwe iteka nibahe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Simoni wahawe umugisha n'Imana, wakire mu biganza byawe Kristo Nyagasani, umukiza w'umuryango we. Ijambo ry'Imana. Isomo ryo mu ibaruwa yandikiwe Abaheburayi. Igihe Kristo aje ku isi, yavuze ati, ntiwanyuzwe n'ibitambo n'amaturo, ahubwo wampangiye umubiri. Ntiwashimishijwe n'ibitambo bitwikwa bihongerera ibyaha. Nuko ndavuga nti dore ndaje, kuko ari jye uvugwa mu muzingo w'igitabo ngo nkuru gushaka kwawe dawe. Iryo ni ijambo ry'Imana. Turishimiye Imana. Ngaha ndaje Mana yanjye, nje gukora ugushaka kwawe. Ndatangaza urukundo n'ukuri byawe, nje gukora ugushaka kwawe. Ubaha Imana Data na Mwana Roho Mutagatifu. Ngaha ndaje Mana yanjye, nje gukora ugushaka kwawe. Igisingizo cya Bikira Mariya. Umukambwe yari atwaye umwana, maze umwana akamuyobora. Mariya, umubyeyi utagira inenge, yaramyaga uwo yari yarabyaye. Roho yanjye irasingiza Nyagasani, n'umutima wanjye uhimbajwe n'Imana Umukiza wanjye, kuko yitegereje ubukene bw'umuja we. Rwose kuva ubu ngubu amasekuruza yose azanye tumuhire, kuko nyir'ububasha yangiriye ibintu by'agatangaza, izina rye ni ritagatifu, kandi abamutinya bagirira impuhwe, uko amasekuruza agenda asimburana n'amasekuruza, yerekanye imbaraga zimuri mu maboko, yatatanyije abikuza mu bitekerezo by'umutima wabo, yananuye abategetsi bakomeye bava ku ntebe zabo, bazakoza abakene, abashonji yabagwirije ibyiza, maze abakire bagenda amaramasa. Yatabaye Israheli umugaragu we, kuko yibutse impuhwe ze, nk'uko yari yarabibwiye abakurambere bacu, agirira Aburahamu n'urubyaro rw'iteka. Ubahwe Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, bubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Duhusingize Mana yaduhaye ibyiza, yaduha ubugingo bw'iteka. Umukambwe yari atwaye umwana, maze umwana akamuyobora. Mariya umubyeyi utagira inenge, yaramyaga uwo yari yarabyaye. Ibisingizo n'ibisabisho. Humura amaso yacu Nyagasani, abone ibitangaza by'urukundo rwawe. Wowe rumuri rw'isi, byutse ukwemera mu mutima wa buri muntu. Humura amaso yacu Nyagasani, abone ibitangaza by'urukundo rwawe. We kuzo ry'umuryango wawe, hakiriza kuba ikimenyetso cy'umukiro wageneye abantu bose. Humura amaso yacu Nyagasani, abone ibitangaza by'urukundo rwawe. We washyize umutima wa Simeoni icyifuzo cyo kukubona, ngwino urangaze imbere abagutegereje batabizi. Humura amaso yacu Nyagasani, abone ibitangaza by'urukundo rwawe. Wewe wifatanyije n'umubyeyi wawe mu kwitura Imana Data, ibuka basangira nawe ubabare. Humura amaso yacu Nyagasani, abone ibitangaza by'urukundo rwawe. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe. Ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifungure dutungure duhe none, utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho.
ntuduterane mu bitwoshya, ahubwo dukize icyago. Amina. Dusabe. Mana ishobora byose, guhora w'iteka, turatakambira ubuhangange bwawe twiyoroheje, maze nk'uko umwana wawe w'ikinege yakweguriwe yakweguriwe none mu ngoro ntagatifu, afite kamere yacu, kamere muntu yacu, abe nako natwe duha kukwiyegurira n'imitima isukuye ku bwa Kristu umwami wacu. Amina. Nyagasani Yezu, nabane namwe. Ushaka byose nawe umugisha Imana Data na Mwana Roho Mutagatifu. Umunsi mwiza wa Yezu aturwa Imana mu ngoro ntagatifu. Umunsi mwiza wabihaye Imana by'umwihariko.